Ikaze nanone kandi ikaze urisanga ni kuri RTV. Rero twakomeje, urabona ko dufite imipfundikizo ibiri hariya, turayitobora. Kuki tuyitobora? Turayitobora kugira ngo tuze gushyiramo amatiyo azana umwuka. Ntabwo ari peteroli ari buzane, si n'amazi ari buzane, arazana umwuka. Amatiyo meza tukayategura, itiyo tukayicomeka hariya kuri vanne mu kigega cyacu cy'umwuka, kandi iriya tiyo ni nayo tuza gushyira muri uriya mupfundikizo w'umutuku. Uriya mupfundikizo w'umutuku hari itiyo irimo imwe ireba hasi, igera hasi cyane, indi igasigara ari igice. Igera hasi iraza kugera muri peteroli, iriya yindi yacometsweho iraza kugenda yo igere mu icupa ry'amazi. Amazi nyine ubururu, umutuku peteroli, birumvikana. Dusuzemo peteroli rero, tumaze gusukamo peteroli, mu kanya turagaruka ducana, ariko ntidushobora gucana tutashyizemo umwuka, birumvikana. Turabanza dupompe, ariko amatiyo yacu yose araba ari muri peteroli no mu mazi, ariko igituma peteroli igera mu mazi. Nyuma y'akaruhuko gato turatangiye kandi turanakomeje. Dusutse peteroli muri rino cupa. Rwose ntabwo ari peteroli nyinshi, nawe urabona ko atari nyinshi nubwo nayo iri guhenda. Iri cupa turishyizemo amazi, nayo ntabwo ari amazi menshi kandi ntabwo ari amazi y'igitangaza, ni amazi wavoma kuri robine. Ugafata ino tiyo iri buturuke mu kigega cy'umwuka, ukayipfundikira n'umupfundikizo wayo mu icupa rya peteroli. Itiyo ivuye hejuru mu mupfundikizo itakoze muri peteroli ikaza ikinjira. Mu mazi, ariko ikinjizamo umunwa wayo. Iriya tiyo hariya, kwitondere, iriya tiyo yavuye hejuru ku mupfundikizo wa peteroli iri kugenda ikagera muri ririya cupa ry'amazi, igakoramo hasi. Ubirebe neza, tugashyiramo umwuka. Mwibuke ko vanne ifunze kugira ngo umwuka udahita uzamuka ukajya muri peteroli. Ikigega cyacu cy'umwuka turagipompa rwose, tucyuzuze gaze n'umwuka. Hanyuma rero niturekura umwuka, birumvikana umwuka urajya muri peteroli, bise nk'ibiri gutogota, kandi icupa rya peteroli rirafunze naryo. Byizewe, nidufungura biratogota muri peteroli, ariko bitogota muri peteroli binasunika umwuka, bitogotesha no mu mazi. Ntabwo peteroli iri kubira, ni umwuka uri gutogota. Sinzi niba mwibuka ko iyo ushyize umwuka mu mazi bibira, byitera hejuru. Wabibonye rero ko twarashe umwambi ukaba watse. Peteroli ica mu mazi, ikaza ari akuka, nako kagasohoka mu mazi. Ariko kuko dukomeje gucana, tugacanira ku itiyo ya plastique, ishobora gushya ikagira ikibazo. Niyo mpamvu rero dutsindagiyemo noneho kaki kari akantu kakuma. Kari akantu k'akuma, hari abakita ingufuri kuri gaze, cyane cyane izikoreshwa mu karere. Ni ka kantu kaba kari hejuru kuri turiya tugaze dutoya, ako ufungaho noneho ukarasiraho umwambi. Byumvikane ko utarasira ku kintu cya plastique. Umuriro nguriya twawubonye. Tukimara kubona umuriro byamaze gutungana, mu kanya turaza noneho dufata uriya muriro tuwushyira mu ishyiga. Mu ishyiga naho dushobora kuza gutereka ikintu nk'inkono cyangwa se ibinika y'icyayi tugiye kugishyushya, cyangwa ikindi kintu twaba tugiye gutekamo. Noneho mu kanya turagaruka dushyira umuriro ku ziko, twamaze kubona gaze iri kwaka nk'iriya rero ngaho nguko. Kandi urabona ko twakoresheje ibintu bike cyane. Iriya gaze ishobora kungana rwose na gaze wagura 15,000. Kandi urabona ko uyiguze peteroli y'amafaranga 2000 ushobora gucana gaze yawe iwawe mu rugo. Nguwo umuriro rero wageze ku ziko, naho mu kanya. Nk'uko rero nagiye mbivuga, umuriro twawubonye, nawe wabyiboneraga, nta bindi bintu bihambaye birimo. Iyi videwo uyireba inshuro imwe, ebyiri, eshatu, ku buryo nawe uraza kugenda ubyubaka wirebera. Nyuma y'aho ngaho uzakore comment kuri iyi videwo, utubwire ko wabonye bikora cyangwa se ko twabahaye videwo itabigisha ikintu cy'ingirakamaro. Iyi RTV Ijwi ry'Urugwiro, tuzajya dukomeza kubereka ibintu bikemura ibibazo duhura nabyo buri munsi. Ni byiza rero ko wakora subscribe, ugakora like, ugakora na share, na bagenzi bawe bakamenya ibi ngibi. Comment utarakora experience rwose ntabwo ari byiza. Uzakore comment ubutaha nawe wabanje gucana ukabona ko umuriro waka, cyangwa se byakunaniye utubwire aho byakunaniye, twongere tugufashe. Kandi muri comment muzaganire nk'abantu bafite urugwiro. Iyi ni ERTV Ijwi ry'Urugwiro, genda Andre Isaka ninjye wakugezagaho iki kiganiro. Nizere ko rero umaze kubibona neza. Dore ngiri shyiga, dushyizeho umuriro. Ishyiga byaterwa n'iryo ufite. Gusa kuri iriya tiyo ugomba gufungiraho ya ngufuri, ya nzogera urasiraho n'ubundi umwambi iyo ugiye gucana gaze yawe, bitewe n'iyo ukoresha. Hanyuma ishyiga ryawe ukarikoresha na gaze wifashishije iki? Umwuka uri mu ijerekani, peteroli mu icupa n'irindi cupa ririmo amazi, ukabivanga ukoresheje umwuka. Ikibazo cya gaze tukaba turakemura. Bye bye, yari Andre Isaka, iyi ni ERTV Ijwi ry'Urugwiro. Mwana twumva kuri radiyo kandi mukanze www.ertv.fr. ERTV byanditse mu nyuguti ya U na R, R ngufi na T, akadomo fr. URTV, URTV ni U na R na T na V akadomo fr. Ukadukurikirana ako kanya bihita byiyatsa, nibyo bita mu Gifaransa autoplay. Ntabwo bisaba yuko watsa radiyo, ahubwo ukomeza kwisomera inkuru zitandukanye zigiye zirimo ibintu bikungura inama. Nguyu umuriro rwose, urabibona ko. Iyo ugabanije umwuka hariya, gaze nyine ihita izima, kandi wayongera ugacana ugateka. Dore ngiyi inkono iri ku ziko. Nawe bikore, hanyuma muri comment uzatubwire uko wabibonye. Bye bye.